Twikopesheje hano wo gushyingura umurambo wacu wari wabonetse. Ye. Kwa kundi kuguriza umuntu wagize ibibazo adafite ikintu ahita yishyura, atanga ako kanya. Yego, niyo ngo aka kanya Sirasi muhagararanye ahangaha arimo ideni agomba kuzishyura Yego. ry'isanduku bamuguriye kumushyinguramo kandi ahari. Rwose yazaza akadufasha, tukamwereka ahantu twashyinguye umuntu we, iyo sanduku ikaboneka. Akaba yadutangira iyo sanduku rwose, tukava mu uwo mwenda. Sirasi abayeho mu buzima bubi. Sirasi ni umucancuro, iyo atabonye abakorera ntabwo arya. Ngira ngo aha duhagaze ni iwe. Aha ni iwe, Sirasi niho yubatse. Nyine wahasanze inkuru imeze ite ugera hano? Bavuga ko napfuye. Yego. Ehe, abantu bakubonye noneho bwa mbere bitwa nyine abantu bakubitanye nabo bari basanzwe bakuze muziranye bitwaye gute? Dusobanura, utubwira. Oya, babanje kuho babanje kwikanga natarabereka indangamuntu, kubera uwo nguwo yatashye nta ndangamuntu.